Yes, nongeye kugusuza kandi nongeye kuguha ikaze we mukunzi wacu urudukurikirana kubwije nuko bikiye kuri People Empire. Kamubwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe, nizere ko imigisha y'Imana iri hafi aho, nizere ko rwose wahashye ukaronka uyu munsi. Nkuko mubizi rero iteka n'iteka iyo ngarutse hano mbanje kubabwira amakuru ari kugenda acaracara hirya no hino n'ahandi wayakuru si ibyano kuri People Empire. Uyu ni wa musore wanyu Mobrin Camgen. Rero reka ngaruke mu makuru mashyashya mba mbazaniye. Abenshi musigaye mubona ibitangaza buri munsi ku mbuga nkoranyambaga, mukabona amafoto ateye ubwoba, andi ashamaje, andi ashimishije ku mbuga nkoranyambaga, mukibaza si ibi bintu byabayeho, si ibintu cyane cyane ibitangaza mukomeza kubona ngo byabereye ngo i Rubavu, ngo byabereye ngo ku mupaka ngo w'u Rubavu. Narinje kubabwiza ukuri, narinje kubahereza ukuri nkamena umuceri n'amakuru nanjye nakushanyije nkashakisha rwose hirya no hino kugira ngo namwe muve mu gihirahiro mukomeze kunogerwa na serivisi tubahereza kuri People Empire. Nk'uko mubizi rero hari amakuru mwabonye, hari igifoto giteye ubwoba mumaze iminsi mubona ngo igisenyi ngo hagaragaye ngo igisasu cyangwa se ngo igisasu ngo munsi y'ubutaka ngo kinini cyane, ubundi ngo mubona ngo ikimodoka gihetse ngo ikiyoka ngo kinini cyane. Ni ibintu bitangaje, ni ibintu biteye ubwoba byose mugenda mubona ku mbuga nkoranyambaga. Rero nanjye narinje kugira ngo mbahereze amakuru atari ivumbi, mbahereze ukuntu bimeze, mbahereze uko byestaye. Iteka n'iteka rero iyo ngarutse hano mbanza kugushimira by'umwihariko ukurikira ibikorwa bya People Empire, ukurikira People, Mr. People, uri umuntu w'agaciro. Rero nizere ko wakoze subscribe, nizere ko wakoze share cya paritaje kugira ngo n'inshuti zawe zijye zikomeza ziryohe kandi zikunde ibikorwa byacu bya buri munsi, amakuru mashyashya tugenda tubacishaho, filime z'uruhererekane genda gusetsa ndetse n'ibindi kuri People Empire. Rero reka dutangire, twitangirire inkuru yacu y'uyu munsi. Ni inkuru ishamaje, ni inkuru iteye ubwoba, yatumye benshi bahabuka, yatumye benshi bakwira imishwaro hano mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba rw'u Rwanda. Rwose ahagana 2027 Kamena 2024, ibi ni ibintu byabaye rwose. Igisenyaho imodoka nini cyane yagaragaye yikoreye ikiyoka, ikiyoka kinini bigaragara yuko umutwana abuzaho ujya bitewe n'ukuntu cyari kinini, bakawuzirika hejuru ya shoferi, hejuru ya kabine. Ibi bintu rero byaje kuba ni ibintu byaje gutera ubwoba abantu benshi, abantu benshi barabyibazaho bakibaza ese ibi bintu ni ukuri, ese aya makuru duhora tubona ku mbuga nkoranyambaga ese ni ukuri, ibi bintu ni ukubera iki dukunda kubona ibintu by'ibitangaza akenshi na kenshi. Rero iteka n'iteka guys, reka nkubwire ngo aho niho honyine uzajya ukura amakuru. Ugiye kumenya rero iki kinyoma cyangwa se aya makuru yakasa mutwe nk'uko abanyarwanda baba babivuga, gusa ntabwo tuza kukasa mutwe, akashije umutwe kari kariko. Ukwiye kumenya ukuri ku bijyanye n'aka kasa mutwe kagiye hanze. It's your boy Mobrin Camgen, I'm still your boy. Reka dukomeze amakuru rero kugira ngo tukomeze kujyoherwa na serivisi cyangwa se n'amakuru mashyashya uhora ukurikira kuri People Empire, uhaye ikaze. Rero nk'uko mubizi nk'amakuru nari maze kubabwira yagaragaye i Rubavu ku itariki 2027 Kamena 2024, n'amakuru mwagiye mubona carajara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ari ikiyoka cyikoreye inzoka yikoreye ikiyoka, ariko kubera ubunini bwacyo umutwe bakawuzirikira hejuru ya shoferi. Ni ibintu byaje kuvugisha benshi, ni ibintu byaje gutera ubwoba benshi, ariko nkanjye narinje kugira ngo mbahereze ukuri kuri ibi, kuko ibi ngibi mu busesenguzi nakoze nk'umunyamakuru wakasa mutwe nk'uko bajya babivugamo Mobrin Camgen from Mobrin Entertainment. Gusanga twagarutse ni kuri People Empire, reka mbabwize ukuri, bahereze ukuri kose kugira ngo namwe murusheho gusobanukirwa n'ibintu mugenda mubona ku mbuga nkoranyambaga, mukibaza ese ibi bintu ni ibiki bikomeza kuba hirya no hino, kubera iki biba mu Rwanda gusa, kubera iki u Rwanda always u Rwanda. Ibi rero ni ibintu naje kwivumburira ko aya makuru ari ibinyoma. Ese mwakwibaza ni ibinyoma gute? Ese mwakwibaza gute rero aya mashusho mwaba muyabona gucya? Hari abahanga kabuhariwe, abahanga mu bya technology cyangwa se mu bya edit, abantu bazi imashini cyangwa se mudasobwa barabizi. Ni ugufata ikintu ukarema, ugukora ifoto ukayerema ikintu ushaka. Uko bigaragara
ibi bintu ni ukubeshya kuko abahanga nabwo wenda baba bavunitse bahanga ibi bintu kuko nabyo biragora cyane ariko nubundi ntago ari ngombwa kugira ngo baze kubabeshya yego mujye mubireba munakomantinga kuko wenda baduhereza inkuru zituma bwira zituma amasaha yacu yicuma ariko guys abantu birubavu bamaze iminsi banyandikira ati dufite ubwoba ibintu duhora tubona ku mbuga nkoranyambaga nakasamutwe ibintu duhora akenshi baranahabutse bavuga ati abenshi tuzigumira mu nzu kuko ibintu biri kubera rubavu cyane cyane rwose ntago bidushimishije habe na gato uyu rero ndengarutse kugira ngo mbibasobanurire neza ndengarutse kugira ngo basobanurire n'aya mafoto ukuntu akorwa aya mavideo amwe namwe mugenda mubona ukuntu akorwa nizere ko wishimiye iki kiganiro nizere ko kuba ugiye kumenya ukuri kw'ibigiye kuba byose hamwe uri kunkurikira kuri Mobrain Entertainment rero reka nkubwire ngo ubutanzana basobanurira bahereza na video ibisobanura neza ku buryo nawe wakora iyi nkuru y'akasamutwe nk'uko bajya babivuga ukajya nawe ujyakora ukora inkuru nk'izi cyangwa se ukajya ubona inkuru nk'iyi niwongere kuyizera wenda ukayumva ariko nuyizere ko ari ya nyayo kuko n'aba ngaba baba bakoresheje ubwenge buhanitse kugira ngo baduhereze ibi bintu nkubwira ko nabyo ari ibintu bya danger guys nizere ko bamwe na bamwe batangiye gusobanukirwa n'ibi bintu bajya babona ku mbuga nkoranyambaga hano kuri People Empire ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe niho honyine muzajya mukura amakuru meza cyane ari kugenda aca ibintu acaracara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane ku mugabane w'isi. It's your boy Mobrain come again still your channel People Empire nongera kubabwira ko guys ladies and gentlemen muzajya musobanukirwa ibi bintu uko bije n'uko bike nzajya mbahereza ukuri ejo nibutsa ko nzabahereza ukuntu nawe watunganya ibi bintu ukoresheje Photoshop niba ufite na telefone ukoresheje amwe mu ma application ari muri telefone yawe ujye unakoresha rwose nka InShot CapCut ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye rero reka nizere ko ukimeze neza kuva dutangiranye kugeza ubu reka nizere uko ugiye niba wumvishe iki kiganiro kugera kuri uyu munota ituvuga ati twabimenye wandika muri comment ngo Mobrain twabimenye rero iyo mbona comment nyinshi nanjye nzahita mbahereza video ukuntu ibi bintu bikorwa ukuntu aya makuru akorwa namwe mujye mubyikorera cyangwa se nimujya mubibona namwe muzajye muhita musobanukirwa ibyabaye. Yes rero yari Mobrain come again from People Empire reka nkubwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe iteka n'iteka guys nahandi uzajya ukura amakuru yizewe kandi mashyashya nahandi uzajya umenyera ukuri kose usibye hano kuri Mobrain Entertainment rero reka nkukumbuze gukora subscribe kuko iki nicyo gihe cyiza kugira ngo uzajye uhora ukurikirana ibikorwa byiza duhora tuguhereza no kuri Mobrain Entertainment cyangwa se kuri People Empire. Ni ibintu by'agaciro kuba udukurikira, ni ibintu by'agaciro kuba warakoze subscribe cyangwa se ugasharinga n'inshuti zawe kugira ngo nazo zijye zikomeza zigerwe n'ibiganiro bishyashya duhora tubahereza kuri Mobrain Entertainment cya People Empire. Rero reka mubwire ngo ladies and gentlemen reka nkubwire ngo ibihe byiza reka nkubwire ngo Imana ikomeze ishyire ahantu kuye wowe wakoze subscribe Imana ikomeze ikongerere wowe ubushyize muri comment ngo Mobrain urashoboye Imana ikongerere iguhereze imigisha myinshi cyane guys ladies and the gentlemen girls and boys reka mbibutse ko ejo ndi ku itariki 14 ku ba diaspora bari hanze mugomba gutora umukandida mwifuza amahitamo yanyu mwizeza ko rwose uzahitamo neza bitewe n'u Rwanda hano rwavuye ku gipfunsi ariho hacu abari mu Rwanda mbibutsa ko ari ku itariki 15 z'ukwa karindwi 2024 mubwira ko namwe amahitamo yanyu rwose muyaza ari ku gipfunsi kuko ariho hatubereye. So ladies and the gentlemen Mobrain nihitiraga hasta la vista ibiganiro bya buri munsi nakagaruka ciao ciao.